Şirin bir çözün. Al kızın. Bakar ikan. Sen bir dur. Yasuma. Sen ne yapıyorsun ya? Sen bu fıtığı şu daşa. Çık dışı kız. Sen iş. Şirin biraz şu iş. Yok öyle. Hı? Hala kua pasa. Açıyor. Bu da lan bu teka ne? Bu teka ne? Bu teka karanze var. Na uyruka da çenze yanişa. Mfumba nari nyuma kusa. Gavu wa mlima kumanga. Kumanga. Mm. Na mlima kumanga. Ha. Fosa. Fosa. Bino han. Ego. Mwezeli. Ho. Mwa ushizi safriha. Kisa fasa sewa isoto. Zani safranyo. Na bugari ina soka. Nichu jie kuteka subo uti. Sina uwe soka. Nina mwini kareya mbuto. Nina mbeze mkani. Zani chalara mwini sararani. Nige zani. Baby safri. Yonje soka. Mwini yuzi safatera uwe shizo. Mwona yonje rugo safri. Yari ila hanga hiji. Na kubiza liko njembu. Mchungwa itanicha mwini sara. Hako na wana uje jari waru jie kuteka. Nugu dina nabi fuza. Nabi bge mkuru wako. Dori bjusa mwere. Uratangiye wa muhungu we. Ah, burugusa. Nese nangiye ukibamo. Uko ndi ari bwo nyisoka ari akaza. Harundi waruri muri inzu sa cyatwa turi kumwe. Nta wundi muntu tubana ngiye sa Francise kurimbabura nari cyuhije ibiryo. Byara ntabwo rero yari yingi itari mu kintu. Eh? Ngira ushize ndi safuriya akazaniye. Ako ndabonye safura tani ya. Se safura dufite safurishi ni yemo. Ari safura ya. Isafura susanzwe munzi yano munzi safura ibamo isafura meze gutya Jibanza bitagira nese safura na Yesu we musiko tari yo none se safura yurabona dore no muntu twibye byabyo kurya nari kizo hano asaba hiyingi urazanye byo kurya muhana ee nari cyuje hibyo kurya ngo tubirye none do kandi kuko narubwire safura ari ya bivuga mbivuga mubwira ngo dufite abaturanye no ugasekwe nawo gatangira ugapinga ubu nago nago bibona Amakire bajya neza. Cyane nuko turebera inyuma. Bashite. Mabwe. Tuta ukepta kutwika. Akazi kirayo itiza nano. Mabwe kumfatisha ntugire ikibazo. Urakoze urakoze. Babanye mwiza. Babanye iki koko. Kiramwongere. Kuko kwaza. Gusa nyine ujye ucunga uriya muturanyi wawe mikwege. Nyamba mbona ntazi byiwe pe. Ako se mikwaje nubwo yabimbwa bwose yagiraho yibisafuriya akibisafuri ikumbamura ariko sheri gihana yo numva mukora intonganya intonganya aho ngaho nizo umuntu ari buryo akajya mukaje urya wavuze ngo ibyo kurya barabitereye bashye isafuriya imusha do eh rebe ubu mbwizo kuri ninde muntu duturanye hano wakwibisafuriya ibyo kurya muri iki gito Jesus Niba na. Ashaka kumbwira ko iki gipango se kijyamo ibisambo bimeze gutya. Nta nubwi isafuri ari yo muri iyi nzu. Uri nta nubwo nzi naho ibarizwa. Uyu ko ari umupolisi.
Kuriya si umusirikare. Ura nta Greg ari secretary wa executive ku murenge. Murambwira ko umuntu waza gahinduranya agatwara ibyo akabasigira isafura nkingi y'imborobonjo nkingi yari. Sheri nange nico ndi kwibaza. Ko bose barondoga ukavuga wawe umupolisi ukavuga wawe inyera w'umugore inyera gutabara ukavuga nabaye nkaho karakagabuka ngufi ku ruhara haranga kuri. Kamikwege. Karakagabuka aramuturanye kagufi ku ruhara. Amuganiriye amkikorikira. Sheri yayabyiba. Ariko sha. Mba sheri. Karakagabo nguhaye misiyo. Nzamufata. Mutamusanga ibiryo byanjye kwisanzura. Yanshinze ko mu cyaro natwaraga ifumbire. Ariko nibufata. Ndatamusora muri iki gipangu. Sheri ba wihanganye ho gatanze mushakire. Eka nze niyera. Sama urinda uvuga mu mushakire byo. Bari sakajya kurya muri restaurant n'ubundi ko abagabo bose n'abanye barya muri restaurant. Ariko wowe nico mfa nawe nayo magambo yawe. Restaurant. Restaurant si umuntu w'umugabo arya restaurant gute mu gitondo. Ngira nare kandi ngire kuri toilette. Genda nyine nta kindi uzi no kuvuga restaurant. Sorry. Mureka gato. Murugo nkakubura ariko se ubundi mu byukuri urabizi hari byo mba nkeneye nanjye gukemurira ariko ibyo ugomba gukemura biruta akazi kawe ne nibiki ariko sanze mu rugo nta muntu hari ibintu byose birandagaye wambwiye niba akazi utakigashaka se nkabimenya akazi ndagashaka ariko ugomba kumenya se niba nkori wawe iwanjye babayeho gute nawe nuko uteye utangiye kunyigaragariza ibi bihe bibi nubwo tubyanga ariko burya birushaho kutwereka abantu tubana nabo kwirirwa ngaramye hari iwawe mu byukuri iwanjye baburaye urumva byagushimisha nyine mbwire niba kazi ko nigenza nanjye nyuma uwigenza gute ariko era uruvuga icyo burushaka kuvuga urabizi amezi abaye atanu mikwege yarabaye ntiyishyura inzu nti abana be babayeho nabo urugo ruraburara ahubwo ndabyumvise ubwo n'ubu ngubu ntibuvuye mu magambo ntabwo ari mu magambo mba nagiye kureba igitunga urugo rwanjye Mabuja njya gutangira akazi ntago twavuganye iby'ibihe ko bizahinduka. Twavuganye ko uzajya umpemba nanjye nkagukorera. None iwanjye batangiye kubura. Ariko abakoze ko. Zakoze uko bakoze kuko muri bamwe. Wanjye bazarinda iyo bapfa ngo ngaramye mu rugo wawe. Ariko nawe impamvu urayizi. None se njye wibi bihe nari naravuganye nabyo ko bizaza. Ubwo urumva yari impamvu wawe. Mikwege niwe ndi kubaza. Urumva yari impamvu wawe. Kwita ku byawe nanjye ariko kwita no ku byanjye nanjye navuga. Nina nanje nibi bihe bibintera mbere bibihe bitarabaho urabizi ko amafaranga yawe yagwaga kugiye kuki mudasangira n'abantu bibazo mu byukuri ikibazo cyanjye ugomba kugitekerezaho kamenya ko n'umuryango wanjye ugomba kuba eyo yamikwe nabyumvise ufite ibibazo byinshi ugiye mu rugo turaza kubisubiramo ariko ugende ubitekerezaho kandi urabizi ko mba bayenge no mu rugo wanjye aya birumvikana Eh, mukomere kibo. Yo. Muraho neza. Jama. Kiri gute se? Ameze neza kabisa. Ah. Ewa. Ndabona uri gusa neza. Wahora ni iki ko tuba twara kubiswe ubwo uzimizigo mba nakigisemwa. Senje shasi niza sinarangije nimba no urati gitenduka bona namafaranga yo kuri. Ukambira ngo wabura akazi warize. Ufite mu mutwe Ana yanjye narize narangije na kaminuza ariko ubu ngubu nta kazi mfite. Narangije kwiga ejo bundi nzano kwa mukuru wanjye. Nta kazi mfite. None nawe ubu ari kunyirukana ngo nicakane njya kuba afite umugore afite nabana kandi naba muri Chambrede. Wacakiye akazi. Ko nyene akazi rwose. Kubura akazi warize. Ibyo se biracyakora. Mfa. Akazi ntago wakabura mana. Akazi karahari cyane. Naragafite se. Bese wabura gukoresha umutwe wawe mu bintu byawe wabura gukoresha umutwe wawe none se umutwe ko nawuzunguje ko nakoze buri kimwe nkabaca ku bantu bafite amamodoka meza n'amayetaje shahu ko muri Kigali numvishe ngo ibintu waguze imbaraga ubura n'umutwe sha nta mbaraga mfite kabisa so ufite igikapu madama rero
karabije uyu munsi hari arakanzwa gatekerezo gato yane nka kandi keze rero urabona ko abana babajyanye twabajyanye kwa mukuru wawe mu ntara ubu rero uri kubona karitsiye yose izi ko kwa Mikwege habaye kwa Mikwege mbese habaye mu batindi nyakuri naho abana bagende dukomeza kuba bakire uri kubona ku kazi baranyambuye amezi abaye atanu reba nyir'inzu ahora ahangaha none rero uri kubona ko buri gihe arakomanga buri kanya gakomanga buri kanya buri kanya ngo uri gushaka kandi nta n'iritoboye tugira uzi ni ukundebera inyuma ku musatsi gusa ubwo rero nashakaga ko ujya mu ntara nanjye gasigara mpigira i Kigali nyuma noneho amafaranga yazaboneka ku kazi bampembye ngahita nguhamagara ukagaruka i Kigali ibaga ndayifite nonese wabura akazi gute umva fata imyenda yawe ushyiremo ugenda utambaza imyenda yawe ndayikura he ntayo wabona ndayibona nyikuye kubona iyo mfite ari ibiri yonyine nayo ari imyenda ya siporo ariyo uri kumbona se muri karitsiye niba mesa si muturanye n'abajama benshi cyane nk'abakire benshi cyane turaturanye njya mbabona basa n'amamodoka bagiye aho nyumvira nawe fata imbaga ugenda ucunga ahantu bameshe ugende ukusanye ushyiremo mama yanjye ubujura kandi umva iyo uza nuyanura kimironko uzayitambarize kimisagara ubwo bamfashe iyo uzakura kimisagara uzayijyane ikabuga ndakubasa ubwo bamfashe byagenda bite kuba gufata ute uri umwana se ntabwo ubujura nabukora murabizi umuryango wacu ntupfa nyine ubwo uzagende wi none se ndapfa gute kuvana ibibanza nakubwiye ngo nshakira ikintu cya mbere ikintu cya mbere urabanza ukubaka hano bibireka utayitobora ahubwo nta n'ikintu kirimo cyane ko mu mujyi ntabwo bakitaye ku bintu bishyashya ewane okaziyo ziremewe kabisa imyenda ishaje se kandi nabo barayigura mu mujyi ibisafuriya ibibasi ibiki byose bije ibintu bishyashya biremewe ntekereza ariko numva iyo nama uri kungira rwose ntabwo nakora ubujura simbizi fanya ka n'uwibere idage ubwo nyine uzagende we ube babiloni nyine kazi yako kwego ngo ki ntabwo mikwe wagireka ibyo mugende mu cyaro wagira ariko iyo byabaye ngombwa umuntu ajyayo mvuze ko ntaho nzajya ntaho nzajya ndabyanze ndaguhakaniye ntaho nzajya twasezeranye ko tuzagumana tukabana mu bino mu byiza kuki unyohereje mu cyaro ariko rero ugomba kumenya yuko ari agatekerezo nahenzanye ngo tukaganireho abantu babana nk'umugore n'umugabo ndetse urampaze ntabwo ngo uhaze ahubwo ni ukubera igitekerezo ngewe nahenzanye bitewe n'ubuzima tubayemo mu iminsi ese wowe hari icyo utabona ndetse waretse ubwo bukene tukabusangira bigutwaye iki haha mukwe ndakubwiye ngo ntabwo nzajya mu cyaro